Icyo mbwira urubyiruko, icyo mpamagara urubyiruko rugenzi rwanjye, ni uko icya mbere ni uko tugomba kubaka igihugu. Birashoboka ko twakubaka igihugu twabanamo nk'Abanyarwanda, cyane ko tuvuga ururimi rumwe, dufite umuco umwe. Nibyo, ushobora gukomoka mu Basindi, ushobora gukomoka mu Banyinyi, ushobora gukomoka mu Basiga, ushobora gukomoka mu Batsobe n'abandi, ushobora gukomoka mu Bahutu, ushobora gukomoka mu Batutsi, ushobora gukomoka mu Batwa, ariko still turi abana b'u Rwanda. Nibyo indatwa zaravuze ahagana muri za 50 igihe rubanda rugufi rwashaka ubwigenge, ruravuga ruti kajyarwanda ntawabayeho, abahutu n'abatutsi ntibavukana, aba bantu tubagomba ubuhake nta kindi. Ariko muri 2023 twe nk'urubyiruko turiho dufite responsabilite zo kubaka u Rwanda twifuza, ndetse n'u Rwanda tuzaraga abana bacu. Atari ibyo nyine, ubwo tuzarwana, niturwana ni inzigo, ni ukwicana nta kindi, kuko intambara y'imena amaraso, kuko Ntawiteguye kuba umucakara wundi. Ubu cyane imesaje cyane y'urubyiruko rw'abatutsi n'indatwa muri rusange. Indatwa mvuze baturya, hari abatutsi hari n'indatwa. Indatwa zo ntacyo nirirwa nzibwira, kuko indatwa zo indatwa ni aba bantu bumva ko baruta abandi, babifite filozofi yabo, bumva ko baruta abandi bantu bagomba kubakorera, abahutu bagomba kubakorera, ubundi bakoresha n'abatutsi basanzwe mu gushobora kubakorera kuba abatutsi basanzwe nge bafite nk'abacakara bo mu rugo, noneho abahutu nka bakaba bacakara bo mu murima, wa wundi wo mu rugo ashobora kurya ku bya sebuja ko yamutekeye, akakura akambara imyenda yamukuriye, akanywa ku mata cyangwa se akakomba n'igikombe mu gihe sebuja anywereyemo, cyangwa se akiranguza ikirahure cya divayi cyangwa se amacupa ya byeri mu gihe mu murima we atambaye n'udukweto, akubitwa cyane, yambaye ibyanduye, mbese ari mu buzima bubi, ariko bose basanga ari abacakara. Indatwa zo rero ntazo nzibwira, kuko ko indatwa zo ni indatwa nyine, ni abantu bumva ko ni abanobre, nta kindi kiya rubanda rubagomba kubakorera, gusa bavukiye gutegeka. Uko nyine abo ntacyo mbabwira, kuko intambara nabo ntabwo yakwirindwa, nta n'ikintu nakora ngo mbacungure ku bwabo, kuko ubwabo ni biragoye, nta kintu umuntu yakora ngo abacungure, kuko fete yabo ni imwe, n'uko rubanda rugufi bagomba guhangana, rubanda rugufi bakarwana bagakizwa na mbuga. Burya hari ibintu uko byagenda kose twabyanga twabyemera, hari ibintu bidakemukira mu biganiro. Rero kubana twebwe rubanda rugufi, kubana n'indatwa ni ibintu bitakemukira mu biganiro, ni ibintu bigomba gukemurirwa kuri battleground, ibintu bigomba kube kurangirira ku rugamba. Either tukemera kuba abacakara cyangwa se rubanda rugufi igafata ubutegetsi ikashyiraho demokarasi, abe n'igihugu bareshya. Nta bundi buryo buhari bw'indatwa zo timukanazirengaga indatwa zikora muri aka Kagame yitwara ni indatwa, barabamutesi igihori urabona ni indatwa. Niyo mpamvu bafungisha uwo bashatse. Ni ukuvuga ngo urubyiruko rw'u Rwanda rwo rugomba ku tugomba kureba tukareba niba ko tugomba kubana cyangwa se niba tutagomba kubana. Ko 2023 numvaga ntabwo byari igihe cyo gufata intwaro ngo turwane nk'abenegihugu cyangwa se ngo turwane nk'abanyafurika. Ariko nta kundi ubwo indatwa, ariko inzozi zose tuvuga nk'abirabura cyangwa se dushobora kukabya nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abirabura muri rusange, ntidushobora kuzikabya mu gihe agatsiko k'indatwa katwicaye ku gikanu, katwicaye hejuru, kikuba ibyiza byose by'igihugu, tudashobora kwiga, tudafite uburenganzira ku gihugu. Nta kintu kimwe twageraho kubera ko nta mfura itagira aho ituruka. So icyo mbwira urubyiruko rungano tungana batungana abana b'abatutsi tungana, bumva ko nyine nabo bagendera muri iki kigare bakemera kuba ibikoresho, bakumva ko twebwe abahutu nyine tugomba kubabera abagaragu iteka ryose, bakumva ko nta burenganzira dufite ku gihugu, bakagira dokopera iyo myitwarire karinga, iyo myitwarire ya ya iyo myitwarire mitindi ya y'indatwa y'indobanure, ahantu umva ko ugomba kurya ibintu by'abandi gusa. Iyo myitwarire igomba kurangira, iyo myitwarire igomba kurangira, ko Ntawiteguye kuba umucakara. Abana b'abatutsi, urubyiruko rw'abatutsi, ibyo indatwa zirabashuka, indatwa zirabashuka.
kandi zirabashuka cyane. Ntimutekereze ko ari ubwa mbere igihugu kiyobowe gutya, igihugu buriye Rwanda. Indatwa kandi ntabwo zibaye mu Rwanda gusa, indatwa zabaye ahantu henshi. Indatwa zirabashuka, indatwa kandi zikunda kuba ahantu henshi cyane mu bukozi. Buriya mu butegetsi bw'igitugu nyine, burya indatwa ni agatsiko k'abantu runaka gategeka, kakomoka kuruta abandi bene gihugu, kakikura ibyiza byose by'igihugu. Si mu Rwanda gusa rero bibaye, byarabaye ku isi hose. Nta ndetse na imene mwasimbuye burya yagerageje kurema aho kantu k'indatwa. Niyo mpamvu hajemo ikintu wabona ubushuti ugiye kure, ugasanga abantu bose bari mu butegetsi barashakanye, babyaranye muri batisimu, baririmbana mu makorali, aho kantu k'indatwa. Ariko wenda mugiye kukureba neza, impamvu babwira ko Abatutsi zindatwa zirashuka Abatutsi, igihe Inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi, abageze mu Burayi mbere ni indatwa za Emirati nizo zageze mu Burayi mbere no muri Amerika, bo banagiye n'iki gihugu kitarafatwa. Rubanda rugufi rw'Abahutu ni rwishe fakture. Rubanda rugufi rw'Abahutu rwishe fakture gute? Bamwe izo ndaka zaraza bashutse ziti mwe mwishore mu ntera hamwe igihugu cyatewe ni mu kidefande. Bafata imipanga bica bagenzi b'Abanyarwanda b'Abatutsi, abana n'abagore, niyo yari te mwabonye. Ariko icyo gikoze indatwa za buying a time, icyo bita ku buying a time, indatwa zashaka kugira ngo zibone igihe cyo guhunga. Yes, ntabwo havuze indatwa zihura n'ibibazo n'ubu ziracyahuye nabyo, ariko mu by'ukuri benshi babashe kurokora imiryango yabo n'abana. Ariko rubanda rugufi rwasigaye rwishyuye fakture kugera magingo aya, FPR iracyabari hejuru, n'ibirimagura abandi baragiye, abandi bashoboye just bashoboye kongera kwihuza na FPR, ubu bamwe barafatanije just gukandamiza Abanyarwanda harimo n'abo Batutsi. Mu Burayi gitangaje ko kubona umuntu w'interahamwe wisha abantu, wisha Abatutsi, ukabivuge mu izina, ariko nka kigurube, ariko nta ni umukozi wa FPR, abantu nka ba Rucagu ni abakozi ba FPR, ariko sinzi niba hari umuntu wagaga Abatutsi kuruta Rucagu ubwe. So ni ukuvuga ngo rero izo urubyiruko rw'urwo turiho uyu munsi dusabwa gutekereza tukarebera mu mateka, ese ibintu byatumariye iki? Niki bya Abatutsi mbere ya 1959 na revolusiyo, ingoma y'ubwami yabwiye Abatutsi ko ari ibihangange, nabo barabyemera bakanamiza rubanda rugufi. Ariko igihe revolusiyo yari ibaye, izo ndatwa nizo zahunze, bamwe ntibashoboye guhunga, ntabyo bashoboye, baguma no mu Rwanda kugeza nyine bishyuye fakture ikomeye cyane. Uyu munsi Abahutu barimo barishura fakture, ariko indatwa z'Abahutu zari zagiye kera, indege ikigwa bari bagiye, hari n'abagiye hari itaragwa. Si ibyo rero, sinzi niba mutabona ni reality ihari. Biro urubyiruko tugomba kubyumva, ruri kuba ubu tugomba kubyumva, tugahindura indi mitekerereze. Ko niba turi abantu tutari inyamaswa, ntabwo ibintu bishobora kubaho byirepeta umunsi ku wundi. Niba ntabwo ushobora kwirepeta ngo duhore dufashe imipanga twicana. Nibyo ubu ngubu muri Abatutsi mufite za faveri kandi namwe murabibona, abatigiza nkana barabibona. Hari igihe wumva ngo it's okay, ariko kubera ko dusangiye igihugu, ibi ngibi mukora uyu munsi cyangwa se murebera uyu munsi uko byagera kose bizagira feedback, bizagira ingaruka, kandi simbona ko ari neza ko ari mbi. Umudage ntuzi Martin, yitwa Martin Morer, niwe wavuze ijambo rikomeye, aravuga ati mu gihe cy'abanazi, abanazi baraje bibasira abayahudi, uyu bibasiye abayahudi ndicecekera kubera ko ntari umuyahudi, baraza bibasira abakomunisti n'aba trade unionist ndicecekera kubera ko ntabwo nari umukomunisti, nta nubwo nari ndi umu trade unionist. Barangije nyine baribasira, avuga arondora ukuntu bagiye bibasira nyine amatsinda y'abantu, ariko arangije avuga ati noneho nanjye nyuma baje kungeraho, itsinda ryanjye ryaje kugerwaho.
ariko nyine nta wari usigaye wo kumvugira, kuko abandi bose umunazi yari yarabajyanye kandi abajyana ndeba, nta wari usigaye wo kumvugira. So bivuze iki rero? Biravuze ngo natwe ubwacu tugomba gutangira kureba ibintu hakiri kare. Uyu munsi datwa ziraza ku bahutu, ariko abahutu se nibarangira bizagenda bite? Ku ntambwe zizaba ryiza indatwa indatwa akazi kazo no gukoresha no gutunga n'imitsi ya rubanda rugufi nta kindi no gukoresha. Ikikuze sizi niba mutabona ibimenyetso. Muzareyo abagore b'abajenerali bakuru n'abandi bose n'abana babo biga muri Canada, abandi biga muri Amerika, birirwa bahinduranya indege bagenda. Kikuze nubwo muri Abatutsi mwibwira ko mufite faveri, umwana wawe niwe wiga muri 9 years, amafaranga yakubatse amashuri meza arihira za ndatwa, nawe ukiri uguti heya heya twese turi Abatutsi.